No, we condemn what Belgium was doing. It was a very wrong. Kugeza ubu turamagana nka Democratic Green Party ibyo ububirigi bwakoze. Turatekereza ko ububirigi bwagombye gutera intambwe iganisha ku gushakira amahoro aka karere. Twakifuje ko ububirigi bwakagiranye ibiganiro n'u Rwanda, ibiganiro bitaziguye, ariko noneho bukaza bufite gushaka kumenya umuzi w'ikibazo kiri mu karere aho kukigendera hejuru, kuko urumva kuba bwarahagaze ku ruhembe rwo gusaba ibihugu bwihereyeho bugahita busaba ibindi bihugu gufatira ibihano u Rwanda. Aho ngaho niho kwenyegeza umuriro, niho kumena amavuta mwitanura. Ntabwo ari igisubizo bashatse, ahubwo bashatse ikibazo kukiremereza kuruta uko cyari kiri. Ibi ni ibintu bakoze kuva kera mbere y'ubu ngubu. Hari igihe byigeze kubaho batekereza ko ikibazo kibuze gukemuka, ariko ikibazo nikigeze gikemuka na rimwe. Ubwo rero ububirigi bwakagombye kwita ku muzi w'ikibazo ku buryo iki kibazo gikemutse. Ibi nabyo turimo gusaba n'ibindi bihugu nka Green Party gukorana n'u Rwanda. Countries working with Rwanda. Hari n'abongereza bafatiye ibihano u Rwanda, n'abadage bafatiye ibihano u Rwanda, na European ari ibihano yafashe, na Amerika ari ibihano yafashe. Urumva navuga ko muri rusange n'isi yose yateranye u Rwanda. So u Rwanda rwabyitwayemo neza uko kugeza kuri uyu munota ibyemezo bafashe tubona ari ibyemezo byadufashije kuba noneho tugeze ku ntebe y'ibiganiro noneho yo gukemura umuzi w'ikibazo. Ngira ngo uko tubizi ubu u Rwanda urimo kuganira na Amerika, bakoze ibiganiro Perezida Trump yayoboye akoresheje ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga, kandi nuko turabona neza nyandiko bemeje ariko barayisinye, ariko twabonye icyo bita declaration of principles cyangwa nyandiko y'amahame bagenderaho. Tubona ko ari ibintu byiza cyane, nkavuga yuko murakoze cyane. Uyu munsi twagize inama ya biro politique yari ifite ingingo nyamukuru yo gushyiraho abakomiseri abishaka ko bari barangije manda yabo mu mwaka ushize, nibo tugiye bavuyeho, ariko tukabona gushyiraho n'abandi bagize za komisiyo nkuko zose ari 12, ariko abazigize bose bakaba ari 7. Komisiyo 12 urumva n'abantu 80 na bangahe. So niyo inshingano nyamukuru y'inama ya biro politique, ariko kandi twafitemo n'amahugurwa. Hano amahugurwa aracyakomeje, twakora n'imwe n'umunsi wose twakora amahugurwa ajyanye n'ibya demokrasi ndetse n'amatora, akaba amahugurwa ajyanye na ngengabitekerezo y'ishaka cyangwa se ideology y'ishaka. Dufite n'andi turi bukore hanyuma ya saa sita, ariwe ajyanye n'uruhare rw'urubyiruko n'abagore mu kwiteza imbere, ndetse turaganira cyane no gutinda cyane ku bijyanye n'uburyo bwa communication cyangwa se bw'imivugire bwo kugeza ibitekerezo by'abarwanashaka ku mu nzego za leta cyangwa se mu nzego zifata ibyemezo cyangwa mu nteko ishinga amategeko, uburyo twakora bita strategie ya communication cyangwa se uburyo dushobora kugeza ibitekerezo byacu bikazamuka. So ayo mahugurwa tuzakora kutangira nimugoroba, ariko n'ejo tuzakomeza ajyanye n'ibyo bijyanye na communication. Mwiteze ki nyuma ya mahugurwa no guhugura abagera muri 80? Icyo twiteze kuko urumva twashyizeho izi nzego z'abagize komisiyo, twifuza ko za komisiyo zikora cyane, ariko zikakora cyane ibijyanye n'inshingano zazo. Hari komisiyo y'ibidukikije, komisiyo y'uburinganire n'urubyiruko, komisiyo y'ubukungu n'izindi zitandukanye zose. Twifuza yuko bagenda bakusanya ibitekerezo bakuye mu bagwanashaka cyangwa se mu baturage, bakabigeza ku nzego nkuru z'ishaka, bakakoramo icyo twita policy brief cyangwa se inyandiko ngenderwaho ishobora kuba yagezwa mu nzego nkuru z'igihugu nko muri nteko ishinga amategeko cyangwa se muri guverinoma, zikaba twatanga umusanzu wacu w'ibitekerezo. Ubwo ibyo bitekerezo tugomba kumenya uburyo tugomba kubyandika, uburyo tugomba kubitegura, uburyo tugomba kubikora mu baturage. Ni icyo kintu kigamije cyane. Buri komisiyo kwibona muri izi nshingano zitandukanye cyane, kuko abarwanashaka benshi kuko mwabibonye mu bagize komisiyo harimo abakandida depite, harimo abayoboye inzego z'abagore, abayoboye inzego z'urubyiruko, abayoboye inzego zitandukanye z'ishaka, abaperezida b'uturere, bose bari muri izo za komisiyo. Kuvuga ngo turumva ko ibitekerezo bigomba kuzajya biva hasi mu turere bizamuke bishobore kuba byagira aho fatika ibyemezo. Kuri NEC naho kuri NEC Commission Nationale Electorale mwabikomojeho, murashaka kuzohereza mw'abamambure bazaba bakandida cyangwa bitusobanuriye?
uyu munsi ntabwo kijyanye na komisiyo y'igihugu y'amatora twakigarutseho cyane, wowe icyo twagarutseho ni ukwitegura, ni kugira ngo turebe zino za komisiyo zidufashe gutegura manifesto cyangwa se gutegura ibindi bitekerezo tuzakoresha mu matora y'ubutaha, kuko twavuga ko ni uburyo tutangije uyu munsi n'urundi rugendo rwo kwitegura amatora y'ubutaha azaba muri 2029. So za komisiyo zizasuzuma iyi manifesto dufite cyangwa se ibitekerezo ngerwaho twakoresheje tuyamamaza amatora y'abadepite na perezida wa repubulika muri 2024, barebe noneho bijyanishe n'igihe, ariko haza n'ibitekerezo bishasha tuzashingiraho dukora manifesto y'ubutaha. So icyo nicyo twagarutseho cyane. Iterambere ry'igihugu urabona hari icyo aya mahugurwa azatanga cyane rwose, kubera ko urumva ari komisiyo ngira twavuze ya mbere ijyanye n'ubukungu, urumva ubukungu ni inkingi ya mwamba mu iterambere ry'igihugu, ariko nabwo ari yonyine, dufite n'ibindi bijyanye n'uburezi n'urubyiruko no kwiteza imbere n'ubushakashatsi n'ibindi bitandukanye byose. Turumva yuko aya mahugurwa abantu babona buno bumenyi baza gukora ibyo twise policy papers cyangwa policy briefs, nukuvuga ngo document politique mu Kinyarwanda twabita politique igenderwaho y'ishaka tushobora kugeza mu nzego nkuru z'igihugu, ari mu nteko y'amategeko, ari muri guverinoma n'ahandi hose. Ariko none ikindi gishaka tuzajya dukora izi document politique cyangwa inyandiko ngenderwaho za politique tuzatuzina publish, kuzipublia no kuvuga tuzatuzishira mu ruhame ku rubuga rwa internet, kuryo umuntu niba afite icyo ashaka kumenya ngo Party iratekereza iki kubijyanye tuvuge n'ikibazo cy'amazi muri Kivu, cyangwa kijyanye na gazi metane, cyangwa kijyanye na ikibazo cy'ubukungu, ikibazo cy'abagore, urubyiruko, ube wayitobona iyo nyandiko ukaba wayisoma, noneho ukaza kujya kutubaza ariko wamenye icyo tuvuga. Nyakubahwa, hari ibyo mwagarutseho bigendanye no kurengera umuturage ndetse no kwimakaza umuco w'amahoro, birakorwa bite? Ese hari gahunda yo kwegera abaturage ihari? Gahunda y'abaturage twarayitangiye, ishyaka ryacu n'ubundi dusanzwe twasizeho imishinga yo guteza imbere urubyiruko ndetse n'abagore, twamaze kuyikora mu turere 9 kuko kajimi niko kari kasigaye, niko twatuteganya gukira iyo mishinga mu turere 10, kuvuga ngo twateye inkunga za Nyamasheke, akarere ka Nyamasheke, akarere ka Ruhango, akarere ka Gatsibo, twabateye umushinga inkunga mu mushinga wo korora ingurube, kandi zimwe zarabyaye no kubyara, kuruva ko bitangiye kugira akamaro. Zahuye akarere ka Huye na Gatsibo bo barimo korora inkoko, ndetse ni nawo mushinga wari wateye inkunga mu karere ka Musanze. Ubwo n'indi mishinga yose tumaze kugenda tubikora, urumva ni uruhare tugira ngo n'amafaranga shaka gikuyemo ritera inkunga abagwana shaka cyane cyane urubyiruko, ariko n'abagore bashobore kuba barwanya ubukene cyangwa se bakwikura mu bukene. So urumva ko niyo gahunda tuzayikomeza, ariko ni gahunda ihozaho twatangiye mu turere 10 tuzakomeza no mu tundi turere, kuko buri munyarwanda wese kugira ngo tutange natwe umusanzu, kuko muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 iri imbere NCT ya kabiri harimo yuko agomba kugabanywa ubukene tushingiye ku bagore no ku rubyiruko, kandi nawe ibyo byari mu gice cyacu cya manifesto. Uruva ko turimo kugira ngo turebe natwe ko twatanga umusanzu mwishura mu bikorwa ya NCT ya kabiri. President, dukomeje kuri icyo kibazo cya Green Party n'ibikora mufatanya na leta, murabizi ko leta yagize ikibazo n'ababirigi, kandi ababirigi bafashaga u Rwanda mu bintu bitandukanye, harimo n'uburyo bwo kubungabunga ibidukikije. Mwebe izo ngaruka muzibona gute z'ibi byabaye? Ikibazo cy'u Rwanda n'ububirigi ni ikibazo cya politike gitewe n'igihugu cy'ububirigi ukuntu bwivanze cyane muri politike y'u Rwanda, ako nabo no kwivanga gusa, ahubwo cyashase guteranya u Rwanda n'amahanga. Duva byarasobanutse cyane. U Rwanda rufata icyemezo cy'uko ruhagarika izo nkunga, ruhagarika na ambassade, ubwo igihe bazayifunga nabo tubizi, ariko igihugu tuzishakamo ubushobozi, tuzishakamo amaboko kugira ngo ibikorwa bimwe byakorwaga bishobore kuba byakomeza. Ndumva nta gikuba cyacitse. Honorable, muri campaign ngira ngo twaje tubona mutwe mwagiye mujyamo abakunzi bantu cyangwa sakunda ishaka Green Party, nabyo mwageraga mu bagezaho. Kuri uyu munsi baravuga ngo kuba utari mu nteko ishinga amategeko, uburyo ajya guhabamo challenge mu nteko, ukabona ikintu cyose gisotse yaba n'umushinga ukoraho comment, ngo ntabwo bigikorwa akava ko abari nk'icyubo muri Green Party kubera ko utakiri munane kwibona. Green Party irahagariwe mu nteko ishinga amategeko, dufite abadepite 2 na senateri muri Sena, tukafite Honorable Jean Claude Nezimana akabari na Secretary General w'ishaka, na Honorable Masozera. Honorable Jean Claude ari muri komisiyo y'ububanyi n'amahanga n'ubuturane n'umutekano, akaba ari vice president wayo. Honorable Masozera akaba ari muri komisiyo ya PAC yo gucunga imicungire y'umutungo w'igihugu. Urumva inteko yose muri rusange ni igitangire, ngira ngo ntibaramara umwaka mu nteko, bose baracyashakisha imbaraga kugira ngo bakore neza. So ndumva ntacyo twabanenga rwose, ariko nanjye ndahari ndabatera ingabo mu bitugu
tutanga ibitekerezo ariko cyane cyane impamvu mwabonye twatinze cyane kuri izi komisiyo tuziha inshingano turashaka komisiyo zizaba zibaye umusemburo w'ibitekerezo kugira ngo abadepite bacu bari mu nteko bazajya babona ibitekerezo bivuye mu ishaka bivuye mu barwanashyaka dukora ziriya nyandiko za politiki twavuze zigenderwaho policy briefs ni utwandiko dutoya tuba dufite nk'amapaji 5 policy paper ye bari nini cyane kurushaho ibyo byose kugira ngo bashobore kugira batanga ibitekerezo ariko bivuye mu barwanashyaka kandi bivuye noneho no mu turere bikemura ibibazo bihari mu gihugu nduva ko bizagenda bigenda neza kurushaho kuki mutarinjira muri guverinoma zaba bishinzwe ikindi kibazo Dr. twibazaga twebwe nk'ibigwi TV niba koko nkuko Sabiti yamaze kwibaza kuri diplomasi mpuzamahanga nka Democratic Green Party itavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda mushyigikiye uko u Rwanda rwitwaye kuri diplomasi mpuzamahanga cyane cyane mu kubaninga ibikorwa ifitanye n'ububirigi nuko yitwaye guverinoma y'u Rwanda yitwaye imbere y'ibihano byagiye bifatwa n'ibihugu nabona ko mu by'ukuri u Rwanda bwashoboye guhangana n'ibibazo bikomeye cyane cyane ko urabona ko n'amahanga hafi yose yateranye u Rwanda nubwo tuvuga ububirigi ariko ntabwo ari rwonyine hari n'abongereza bafatiye ibihano u Rwanda n'abadage bafatiye ibihano u Rwanda na Union European ari ibihano yafashe na Amerika ari ibihano yafashe urumva navuga ko muri rusange n'isi yose yateranye u Rwanda so u Rwanda rwabyitwayemo neza uko kugeza kuri uyu munota ibyemezo bafashe tubona ari ibyemezo byadufashije kuba noneho tugeze ku ntebe y'ibiganiro noneho yo gukemura umuzi w'ikibazo ngira ngo uko tubizi ubu Rwanda urimo kuganira na Amerika bakoze ibiganiro Perezida Trump yayoboye akoresheje ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga kandi nuko turabona neza nyandiko bemeje ariko barayisinye ahubwo twabonye icyo bita declaration of principles cyangwa inyandiko y'amahame bagenderaho tubona ko ari ibintu byiza cyane nkavuga yuko uko u Rwanda babitayemo neza kandi twarushigikiye leta y'u Rwanda na Perezida Kagame uko yabyitwayemo ariko cyane tunamushimira yuko yaturindiye umutekano uko twabonye ibitero igihugu cya Kongo cyakoze ku Rwanda cyane ari mu karere ka Rubavu tukashimira uburyo bw'umutekano cyangwa inzira z'umutekano zabayeho cyane cyane byo twabonye uburyo ibisasu byazaga bikafatirwa mu kirere ntibitugereho yewe nubwo hari udukiya twagize Rubavu abantu bacya bafu ariko iyo bitari kwa ingamba z'umutekano hari kwa ikibazo gikomeye cyane mu Rwanda kuko twari tuzi ko abazi umutekano yuko bira bibunda bakoreshaga byari bifite ubushobozi bwo kurasa kugera i Musanze ndetse no kurenga i Musanze no kuvuga ngo twari dufite ingamba z'umutekano abanyarwanda benshi bari kuhagwa so ndumva yuko tushimira leta y'u Rwanda ko babyifashemo yego hari ingaruka zabaye mu guhagarika izo nkunga n'iki byose ariko nkuko Perezida yabivuze ati gufunga umukanda turawufunga nyine ariko tukomeza urugendo rwacu rwo kwiyubaka kandi bizakunda izo mwe mwaze koranize muri iyi minsi hari ikintu kimaze iminsi cyararikoroje kijyanye no gusoresha mu bijyanye no mu bukwe nka Green Party birabintu mubivuga yicwe icyo navuga ko politiki ya Green Party nkuko twabisobanuye twebwe politiki ya Green Party ntabwo dushikiye imisoro myinshi kuko twemera ko imisoro myinshi ibuza abaturage gutera imbere cyangwa bamwe ikabatera guhunga imisoro kujya muri za fraude yewe no kwiba umusoro so tukuvuga yuko imisoro yose igomba kuba ari imisoro abantu bashobora kuba batanga bishimye ikaganira kuko principe muri economy ivuga ko umusoro waye mwinshi wica umusoro bavuga ngo trop de impôt tuera l'impôt byango niko bavuga mu gifaransa so tukuvuga ngo iyo ni principe muri economy tukavuga ati mu byukuri twebwe ubundi turishaka riri ku ruhande rw'ibumoso left muri ideologie politique murayizi nuvuga ngo ariko tukaza cyane kubita kuri center left tuzamo hagataho ntabwo turi abaheza ngundi bibumoso uvuga ku ruhande rwacu tumva yuko imisoro yigabanutse abaturage aribo batera imbere aho bashobora kubona amafaranga kumva yuko leta igomba gukora ibishoboka gufasha abaturage aho kugira ngo ibe yabanyunyusamo imitsi cyangwa ikabamaramo amafaranga so ntabwo twavuga specific y'ubukwe n'iki byose ariko iyo bisiko abaturage batabyishimiye natwe ntabwo tuba tubyishimiye kuko nuvuga ngo abaturage baba bafite ikintu babinengaho ariko ntabwo turabisuzuma neza kugira ngo tumenye neza ingaruka zagize ku baturage nijimara kubisuzuma neza tuzagira icyo tubivugaho English okay What can you say about Rwanda cutting diplomatic ties with the country of Belgium after seeing how Belgium was reacting to Rwanda's decisions concerning the security in the Eastern Territorial Sea and also the country? What can you say about it? I would say that Rwanda took a right decision to cut diplomatic ties with Belgium because there had been consistent efforts by the state of Belgium to sabotage some efforts of Rwanda, but also to ask other countries
in the international community to take sanctions on Rwanda. So this was done openly, and it was intended to hurt the Republic of Rwanda, of course, the citizen of Rwanda. So by Rwanda cutting diplomatic ties, I think it was a clear signal that that should stop. And we hope that maybe at a later stage they will have other talks to see if they can renew the relations, because of course still Belgium is an important country to Rwanda, because as you know, it's been a colonial master, so we have a lot in that in common, or a lot of things that we have done together with them. Like we have the Belgian school, Ecole Belge in Kigali, and other things which do not need to disappear. Yes, do you agree with what Belgium was doing, or you do not? No, we condemn what Belgium was doing. It was a very wrong thing for Belgium to do that. We think that Belgium should have engaged more in peaceful means of conflict resolutions, having more dialogue with Rwanda, but also looking at the root causes of the problem. Because by just asking other countries to take off donations from Rwanda, it was not a solution. Because if you cut off donations, and they've done this before, the donations were removed, were cut off from Rwanda, but the problems were not solved. So it's important that Belgium should have looked at the root causes of this problem and find solutions to that problems. So, and this we still ask all countries working with Rwanda to deal with the root causes of the problems, but also ensure that these issues should be solved in peaceful means, because we don't believe in war or fighting. We only believe that in peace talks, and because we as a party we stand on the principle of non-violence. Yes. Belgium is finding a mediation by President of Uganda. Do you think this can solve the situation? I heard it in the news, so I don't know if there is efforts that are going on with the mediation process. But what I would, of course, like is that there will be resumption of relations, bilateral relations between Rwanda and Belgium at a later stage. But before that happens, there has to be a mutual understanding of the causes of the problems, how they are going to be solved, so that we don't have the repeat of the same problems again. Let's come back to the trainings of today concerning the Green Party and its members. What do you aim about it, and what do you expect that the members will come? Today's political bureau meeting had two main objectives. One was to reappoint party commissioners and commission members. We have 12 commissions, and each commission is composed of 7 members. So we have done that. They have been reappointed and or appointed and approved by the political bureau meeting. And we're also giving them specific tasks of what they are supposed to do. And part of the training will be to ensure that these commissioners or commission members get ideas from the people on the ground, and these ideas be developed into policy briefs or policy papers, which would be used by our members of parliament, in parliament, to give party ideas, but also in the government institutions, because we need to have our policy papers on different issues happening in the country, and we are also going to be publishing these issues. So we have training on party ideology. Of course, the members need to know more about the ideology of the party. This we do it all the time, but we need to do it also all the time, because people need to be reminded what we stand for. And also we shall have other trainings going on sustainable livelihoods, how to make projects that can benefit the youth, the women, to uplift themselves from poverty. As you know, the party has started up, we've given money to 10 districts in the whole country, sustainable livelihood projects like on Kigali, in Nyamasheke, in Ruhango, in Rwamagana, also on chicken rearing in Gatsibo, in Huye, Musanze, and elsewhere. So we've done different projects. These are also aimed at uplifting party members, especially the youth and women, from poverty. So this will be a specific training to show them that even if you don't have enough money, even if you have 100,000 francs, you can do something that can help you to, because the party will not have money to give everybody, but sometimes people think when they have too much small money or little money that it's not enough, but we want to show them that even 100,000 francs or even 50,000 francs can do something. So the training is still going. But the specific training we are going to do even tomorrow will be on communication, how to communicate these ideas, how to get ideas from the people, how to revise our communication strategy, how can we do better communication that can help the party, but also help the country of Rwanda. Yes, recently Rwanda imposed taxes on wedding ceremonies planners and also people who have some sort of income in the wedding ceremonies. What do you think about it as the Green Party? The stand of the party on all taxes is that taxes have to be minimal. We don't oppose taxes, but we don't support hiking taxes, because when you hike taxes,
it hurts the economy, but also hurts the people, because people end up dodging the taxes, but also they end up doing fraud or smuggling and so on. So we think that the taxes should be reasonable enough that people do not have to evade taxes here. So when you impose so many taxes, to find that maybe it will impact the weddings, maybe some people may stop doing even marriages or whatever, they will just do it from their homes and so on. So these things have to be revised. Yes, I understand that the government needs to have alternative sources of funding because of the many donations that have been cut, but there should be more consultation about these taxes. But we will come up with a policy stand on that at the right time. Yes, thank you very much, Doctor. It's my pleasure. Thank you. Izi ni zimwe mu modoka dufite aka kanya ziri kugurishwa. Ubu tuvugana aka kanya zo nageze zazo ndabona hano zikaba ziri ku isoko. Nawe se waba wifuza ko tugurisha imodoka, waba ufite se imodoka ushaka ko tugurishiriza, Nyarusa yizeze twishyire ku isoko. Si ngombwa ko bikwica akazi, twe turahabereye. Izi nazo ni inzu nziza kandi zose ziri ku isoko. Niba ushaka ko tugurishiriza inzu tugane, cyangwa se waba ushaka ko tugushyira inzu ku isoko, nyaruka tubifashemo. Ibi nabyo ni ibibanza byiza dufite biri ku isoko. Waba ufite bene ibibanza ushaka gucuruza cyangwa kugurisha, duhamagare tubicururize. Dufite amasambu atandukanye, amahegitari n'amahegitari, imirimo yo guhinga n'amafamu yo kororeramo. None se waba ufite imodoka ikodeshwa, ufite gahunda yihutirwa, none wabuze gukodesha imodoka, duhamagare tubifashemo. Uzi n'ikindi, dufite ibikoresho byo mu bitandukanye. Niba ufite icuruza cyangwa ushaka kugurisha, wimukiriye kandi wari gatandukanye. Kuva mu gitondo saa sita n'umugoroba, twe turacuruza kandi turamamaza. Duhamagare kuri nimero zikurikira: 0788 333 495 cyangwa se nanone 0733 51 54 990. Aho hose kandi watubona no kuri WhatsApp. Bana n'Imigwi TV. Twatangaje ko urwego abagize urwego rw'abakomiseri bavuyeho ku mpamvu z'uko igihe manda zabo zari zirangiye. N'abakomiseri ndetse bari bamaze igihe cyari cyarenzeho bitewe n'uko hari hinjiyemo ibindi bikorwa by'amatora. Tuba tubihoreye kugira ngo bakore inshingano zabo cyane cyane mu gihe cyo kwiyamamaza, haba ku mwanya wa perezida wa repubulika ndetse no ku badepite nk'uko mwabibonye. Ntabwo ari ibintu rero twari twirengagije, ahubwo nuko hariho iyo mpamvu ijyanye n'ibikorwa bitandukanye ndetse by'amatora. Nk'uko rero mwabigejejweho, uyu ni wo munsi wo gushyiraho nanone abakomiseri, ndetse n'uburyo bwongereweho umubare w'abakomiseri nk'uko byashyizweho mu itegeko twitoreye muri kongere y'ubushize. Abakomiseri umubare wabo wariyongereye. Ubundi twari dufite abakomiseri 12 na komiseri generale wa 13, ariko ubu ngubu komisiyo igizwe n'abantu 7. Uyoboye komisiyo, vice perezida ndetse n'umwanditsi, hakiyongeraho n'abajyanama 4, bose hamwe bakaba 7 nk'uko tugiye kubagezaho mu kanya. Nk'uko rero amategeko atugenga abivuga, abakomiseri bashyirwaho na komisiyo na komite nshingwabikorwa mu rwego rukuru ruyobora ishyaka, nibo babashyiraho. Barangiza bakemezwa na biro politiki. Urwego rero ruyobowe na perezida w'ishyaka Honorable Dr. Frank Habineza, nanjye nkarubera umunyamabanga mukuru. Ibyo byarakozwe. Uyu munsi akaba ari wo munsi wo kubibagezaho kugira ngo mubarebe hanyuma mubembe.